Ni Yibizo San Pedro. Mbara twinjire muri uyu mwataka, birakomeye cyane. Kature détails ngo bihagaze bite? Ngira ngo ni umwataka ugiye kuva muri Mali ukomeye cyane. Ni ibiganiro bigeze kure niba byakunda. Uyu mwataka ni Yibizo San Pedro. Kamaze mubwire ngo uyu mwataka arimo abari kumurangira Rayon Sport ni bamwe mu bazanye indi, ni bamwe mu bazanye Diarra, ni bamwe mu bazanye Kamara. Ngira ngo ahangaha bahita ugira ikintu cy'icyizere. Ngira ngo nibizo San Pedro tugira ikintu cy'icyizere, kuko bariya ni abantu bazanye bariya bakinnyi, abazanye bariya bakinnyi barimo Kamara ndetse n'uriya musore Diarra, ni abakinnyi bitwaye neza cyane hano muri Rayon Sport. Nta cyagize ibihe byiza muri Rayon Sport. Ngira ngo n'uwo musore bashaka kuzanira Rayon Sport, ngira ngo nawe ashobora kuba yabikora neza cyane niba byakunda. Turabwira détails bamwe mu bafana Rayon Sport, turabwira détails, nimugume hano. So ngira ngo ni amakuru tugiye kuba twagaruka muri Rayon Sport atandukanye. Uyu mwataka niwe tugiye kuba twagaruka, niyo ngingo nyamukuru dufite hano, ariko dufite n'andi makuru atandukanye. Rayon Sport yakomeje imyitozo ku munsi w'ejo, hagaragaramo abakinnyi bashya barimo Nsabimana Aimable, barimo Ombolenga afite n'abarimo na Elenga Kanga. Abakinnyi ntabwo bari batangiranye imyitozo n'abandi mu cyumweru cyashize. Ngira ngo hari transfer yakomeje kugenda ivugwa y'umusore Byiringiro Lague kugira ngo atabasha kujya muri Rayon Sport. Ngira ngo hari ibiro byabaye ku munsi w'ejo, aho bari bari muri hoteli. Ngira ngo Nsabimana Aimable, habaye ibintu bimeze nka comedy, kuko uyu musore Byiringiro yabakinye imitwe, ariko intandaro nuko yari yabaciye miliyoni 5 z'amanyarwanda z'umushahara kugira ngo agire gute, kugira ngo akomeze agore Rayon Sport mu biganiro, polisi igere gute iyo yabasha kujya gute kuba yamutwara. Kuko uyu musore, amakuru nakurikiye nafashe nuko uyu musore ari kuza aza mu Rwanda, bamwe mu bayobozi ba polisi bari barekereje bari kumuganiriza kugira ngo babe bagira gute, babe bajya mu biganiro. Ageze i Kigali, ibiganiro bisa nkaho byarangiye n'ubundi, ari ukugira ngo aze abeshyabeshye Rayon Sport, kugira ngo abe yagira gute, abe yaza kuba yayibeshyabeshya. Kuko urumva niyo yamuhaye itike, ngira ngo Aimable, ngira ngo ni Rayon Sport niyo yahaye uyu musore itike kugira ngo abe yagera hano mu Rwanda. Yakomeje kugenda abeshyabeshya abayobozi ba Rayon Sport. Za ndani nafashe nuko bamugira inama, babwira bati: "Genda ucere Rayon Sport amafaranga menshi kugira ngo igire gute, kugira ngo yakwime, ugire gute, ube wabasha kuza muri polisi." Ejo habaye ibintu bikomeye cyane. Ngira ngo Aimable, habaye ibintu bikomeye cyane, habaye guperekana kw'abayobozi, ndetse uyu musore n'uburyo yasohotse muri hoteli bari barimo n'uburyo bumeze nka comedy, n'uburyo bwari uburyo nyine bumeze ukuntu. Uyu musore ababwira ngo agiye kuri toilette, birangiye asohotse. Ngira ngo ni ibiro byabaye ku munsi w'ejo, Rayon Sport na polisi. Ngira ngo nibizi Oswani Pedro. Ngira ngo ejo habaye ibintu bikomeye cyane kuri iyi transfer y'uyu musore, ariko abayobozi n'ubundi baravuga ngo nta kintu cyari kirimo. Abafana baravuga bati: "N'ubundi reka dukomeze twishakire abakinnyi." Rayon Sport iri mu murongo mwiza cyane yuko imeze neza cyane, ngo gahunda ese bajyamo nuko bagomba gusoza iki, bagomba gusoza uyu mwaka cyangwa iki gice cya mbere cya shampiyona bagize gute, bameze neza cyane. Iyi Mukura niyo itayewe, niko gahunda zimeze. Ngira ngo Rayon Sport none andi makuru meza cyane ni uko abakinnyi bose baburaga, barimo Nsabimana Aimable, barimo uriya musore Elenga Kanga, barimo ndetse na Ombolenga afite, nagira ngo ni Ibizo San Pedro, abakinnyi bose bajoininze imyitozo ku munsi w'ejo. So ngira ngo abakinnyi bose baje mu myitozo, ngira ngo Aimable, abakinnyi bose bageze mu myitozo. Rayon Sport ikaba ejo ikaba yarakoze imyitozo yose. Ngira ngo imyitozo yose ejo ikaba yarakozwe n'abakinnyi bose ba Rayon Sport, club yose yari yuzuye. Ngira ngo hari na bimwe ngira ngo ni ibizi, ngira ngo Aimable Mbappe, umutoza Albertinho, hari ibintu yaganiye na Nsabimana Aimable, amubwira buryo ki ashobora kuza muri ki, ashobora kuza mu myitozo, bagakomeza kugira gute, gukina izi match, kugira ngo uyu musore Nsabimana Aimable akomeze kugira gute, akomeze kugira kuba mu bihe byiza bye, kugira ngo abe yabasha kuzabona ikipe mu mpeshyi imeze neza, ameze neza, kugira ngo agire gute, abe yagurwa amafaranga menshi. Urumva Aimable, uyu musore yari yashatse kugira gute, kwanga kuza gukina cyangwa se no kwanga kuza mu myitozo byose. Ariko uyu musore ku munsi w'ejo yari afite ibyishimo bihambaye, bari kwitegura umukino wa Mukura. Mukura ngo nitaye, yongera ngo Aimable Rayon Sport harimo amakuru menshi cyane. Reka ngira ngo reka Aimable twihutishe itanzire y'uyu musore, tujye kuri uyu mwataka turebe détails uko bihagaze. Ni umusore ukomeye cyane, wagiye abantu bamurangira Rayon Sport ni bamwe mu bazanye Diarra. ndetse n'abazanye Kamara. Ngira ngo ushobora kugiramo ikintu cy'icyizere, Aimable. So ngira ngo ushobora kugiramo ikintu cy'icyizere, kuko urumva bamwe mu bazanye Diarra n'abazanye Kamara, bariya ni abakinnyi bagize ibihe byiza muri Rayon Sport. Ngira ngo ushobora kugiramo ikintu cy'icyizere, ukavuga ati byibuze uyu mwataka hashobora kuba harimo ikintu. Ngira ngo ni umwataka ushobora kuza mu cyumweru gitaha kugira ngo abe yabasha gusinya, nimba ibiganiro bizakunda. Hanyuma kuri yose turacyakomeje kuyakurikirana. Ngira ngo Niyibizi Aime San Pedro, ngira ngo tugiye kuba twareba ngo se byari bihagaze gute, se bimeze bite? Asongera kureka twa gutinda. Uyu ni umusore w'Umunyamerika kabisa wakiniraga ekipe ya Athletic Joliba. Uyu ni umusore ukomeye cyane. Uyu musore akaba ari Yusuf Sempala. Uyu ni umukinnyi ukomeye cyane wakinaga ekipe ya Atletico de Joliba. Njya nkubwira ngo uyu musore ashobora kuza muri Rayon Sport bikunze muri cya cyumweru. Rayon Sport iryamye amajanja, ntabwo igitangaza transfer zayo. Ngiraga amakuru yayo asigaye aba ubwiru. Ngira ngo Aimable, uyu musore nawe ashobora kumanuka mu cyumweru gitaha Rayon Sport ibiganiro biba byakunze. Ariko ikintu kiriho ni uko n'ubundi ibiganiro bishobora gukunda, kuko amakipe, uyu musore ntabwo ari kwifuzwa n'amakipe menshi, kuko Rayon Sport ngira ngo barimo baramurangira barebe ko uyu musore ashobora kuza mu Rwanda akaba yakwitwara neza. Ngira ngo Niyibizi Osani Aimable, nako gato mumbarire, uyu ni umusore kabisa umeze neza cyane. Umusore ashobora kuza muri siporo akaba yagira gute, akaba yaza gufatanya n'umusore Fall Ngagne kugira gute, wareba ko bakomeza kuyobora attaque ya Rayon Sport. Also ngiye ngo Sport yabonye backup ya kabiri. Ngira ngo Niyibizi Osani Pedro, uyu ni umusore ukomeye cyane ushobora kuza muri iyo siporo bibaye byakunze, ariko ibiganiro ntabwo birarangira. Undi mukinnyi Rayon Sport itaravona n'ubu ngubu kabisa, aso ni umukinnyi w'umunya Botswana kabisa, nimero 6, Rayon Sport yifuje ku rwego ruhambaye. Rayon Sport na n'ubu ntiramuvongera. Ngo amakuru nagiye mfata nuko Rayon Sport yari yabuze amafaranga, ariko ibiganiro byo byari byabaye kabisa, byari byanakunze. Rayon Sport ntirabona iki, ntabwo irabona amafaranga kugira ngo ibe yabasha guhereza uyu mukinnyi. Ngira ngo Niyibizi Osani Petro, Rayon Sport ishobora kugira gute, ishobora kuba yabyitwaramo neza cyane. Aso njyanga ni makuru njyewe nagiye mbona gake gake nuko Rayon Sport irimo irifuza n'undi mugande kabisa ukomeye cyane. Aya makipe APR FC, Rayon Sport ndetse barimo barajya mu isoko ry'Ubugande kugira ngo barebe ko bakuramo abakinnyi batandukanye. Nuko baba bavuga bati Ojera nuko yaje, bavuga bati umusore Ojera yaraje yitwara neza muri Rayon Sport. Ibyo byose barabyibuka. Abasore batandukanye bagiye baza hano mu Rwanda Abagande bakitwara neza. Baravuga bati dushobora kujya mu Bugande tukajya tukaba twakurayo abakinnyi batandukanye beza cyane kugira ngo tugire gute. Kandi abakinnyi buriya ntabwo baba bahenze. Nk'ubu ngubu APR FC uriya mukinnyi yamanuye yabuguze miliyoni 30. Ngira ngo Aimable, transfer yose APR FC uko byagenze ni uko yahaye umukinnyi miliyoni 30 na club igatuba miliyoni 30. Ubwo sobanura neza ibintu, nuko dusobanuye neza ibintu nuko uriya musore amafaranga yahawe na club, amafaranga byose uko bihagaze nuko amafaranga yose ari miliyoni 60. Ariko iyo urebye nk'abakinnyi baguzwe barimo ba Alioune Souané, barimo abakinnyi ba Noza, abana ba Mamadou Sy, abakinnyi ni abakinnyi baguzwe miliyoni 70, 80 gutyo, 70,000 gutyo, usanga ari miliyoni 90 gutyo, 80. Aba ni abakinnyi baguzwe amafaranga ahenze. Uriya impamvu, Aimable, impamvu bashaka kwitabira isoko ry'Ubugande ni uko abakinnyi babo badahenze cyane, ntabwo bahenze, kandi aba ari abakinnyi bagize gute, aba ari abakinnyi bameze neza cyane. Ngira ngo Aimable, ngira ngo niyo mpamvu bari kwibuka isoko ry'Ubugande. Ngira ngo ni ibintu byiza cyane, bagize Imana bakaba babasha kubona abakinnyi beza cyane. APR FC ikaba yazanye umuwinga Macacari, ariko APR FC ifite gahunda yo kuzana iki, izindi ntwaro karabutaka, kuko rero Aimable so ngira ngo APR FC byayiteye pressure, kuko Rayon Sport imeze neza cyane, Rayon Sport irimo iritwara neza cyane. Rayon Sport bari bayiteze Polisi, bavuga bati ekipe ya Polisi nayo imeze neza cyane, reka tuyitege Polisi turebe ko yagute yazukira. Ariko Rayon Sport yayikubise nk'umwana. Ngira ngo Niyibizi Osani pe, ekipe ya Polisi irakubiswe nk'umwana muto cyane. Ngira ngo Rayon Sport irimo iratuje cyane, iyo iri gukora transfer byakwanga igahita yigira mu buzima busanzwe, igahita ituza ikajya kwikora imyitozo kugira ngo baze baraninge imikino yabo. Ngira ngo Niyibizi Osani Pedro. Ngira ngo ni amakuru meza cyane muri siporo, kuko umwe ni wose, abakinnyi bose gukora imyitozo kugira ngo bibe byabagenda neza. Abakinnyi bose barimo ba Nsabimana Aimable, barimo ba Ombolenga Fitina, bose imyitozo barayitabiye, bishimye neza cyane. Ngira ngo abakinnyi barimo ba Enga Kanga barimo baritegura umukino uri weekend. Aimable nagira ngo mubwire ngo abayobozi baravuga ngo tuzakora ibishoboka byose tujye gute tube twabasha gutwara igikombe. Njye icyo mbona nuko uyu mwaka n'igikombe kizagorana, kuko igikombe urabona ko kiri ahantu nko mu kirere, ariko nyine ekipe iri imbere burya niyo ifite amahirwe yo kuba yagira gute, yo kuba yakwitwara neza ku gikombe, ariko ntabwo byoroshye. Uwamuntu we yawubwira ngo Rayon Sport aravuga bati tuzakora ibishoboka byose tube twagiye gute kugira ngo tube twatwara igikombe. APR nayo baravuga ngo, hari umuntu wambwiye Zandana, arambwira ngo APR yose bamwe mu bayobozi baravuga ngo turakora igishoboka cyose, ikintu cyose kibaho, igikombe kibe twagiye gute tube twatwara igikombe. APR yose yamanuye umuwinga, uriya muwinga ngo agenda arirukanka byo ku rwego rwo hejuru, ngo araguruka acaho. APR yose ngo afite plan yo kuzana iki, yo kuzana izindi ntwaro zigera kuri ebyiri. Izindi ntwaro, APR FC ishaka abakinnyi bagize gute? Umukinnyi udakina ekipe y'igihugu, APR FC muri ukwezi kwa mbere ntabwo iramuzana. No not njye niyo makuru nayo nafashe. APR FC iri gushaka abakinnyi bazaba bari muri CHAN, abakinnyi APR FC izaba, abakinnyi APR FC igiye kuzana ni abakinnyi bari kuba bari muri CHAN mu makipe y'igihugu yabo muri uku kwezi kwa kabiri. Ariko ku makuru ya siporo ni uko Nsabimana Aimable yaganiriye n'umutoza, amubwira ati wowe vayo tujoininge imyitozo, ukine mu match, ekipe y'igihugu yanyu ishobora kugira gute, ishobora kujya muri CHAN. Urabona ko amahirwe ahari. Baramubwira bati byaba ari avantage ugiye ku itara hariya muri Afurika. Urumva nyine abagiye ku itara, abagiye ahantu hagaragara, ushobora kugaragaza iki, ushobora kugaragaza impano yawe, ukagira gute, ukaba wajya muri CHAN, ukaba wakwitwara neza. Bikaba byagenda neza, ukaba wanabona amakipe atandukanye hirya no hino. Nibizo Osani Pedro, najya kubwira ngo uyu musore ku munsi w'ejo yageze mu myitozo na abakinnyi barimo Ombolenga Fitina. Ombolenga Fitina warakubwira ngo nshobora gutinda gato ngasanga umwanya wanjye warafashwe kabisa. Arabona ko umusore, hanyuma mbabwire ngo umusore witwaye neza, uyu musore nimba wanyusa neza, ni umusore ukina kuri kabiri wundi wa Rayon Sport, songera ngo ni Serumogo Ali. Njyewe so Serumogo Ali, umurenga ari kubwira ngo nshaka gutinda gato ngasanga umwanya wanjye wafashwe. Akubwira ati njyewe nubwo nawe ndatari neza, njye ndaza gukora imyitozo ejo. Yajoininze imyitozo kugira ngo muri weekend arebe ko yaza muri 11. Ngira ngo ni ekipe Rayon Sport ifite effectif ihagije kuba yagira gutse, kuba yaraninga imikino yayo neza. Ekipe ya Mukura niyo ikurikiyeho kuba bagira gutse. Ngira ngo nk'uko nakubwiye, igikombe cy'umwaka kiragoye kugira ngo ube wakora prediction y'uko ya ekipe izajya itwara. Ngira ngo biragoye, ariko nyine amahirwe nyine abahabwa ekipe iri imbere, nubwo bitoroshye. Baravuga bati iyi weekend barabara ko APR FC ishobora gutsinda, ariko na Rayon Sport igatsinda, hagasigaramo ikinyuranyo cy'amanota angahe? Agera muri atanu, sibyo? Bakavuga bati wagaruka phase retour tukitwara neza imikino yacu, tukareba uko biba byifashe, tukareba ko twatwara iki, tukareba ko twatwara igikombe. Ngira ngo ni Aimable. Reka tuze tubwira abantu ngo tubararikire amakuru y'ejo. Ejo dufite amakuru, tukareba hamwe se APR FC yaguze neza cyangwa se Rayon Sport yaguze neza, turebe ko ekipe ishobora kuba yagira amahirwe yo gutura ku gikombe. So ngira ngo ejo tuzareba, dukore prediction, turebe, dushe ku munzani, turebe rwose, turebe hamwe ese APR FC niyo ifite abakinnyi beza kuba yatwara igikombe cyangwa se ni Rayon Sport. Reka dusoze tubabwira ngo mukande subscribe, umugire ibihe byiza cyane.